kuko iminsi yariceho yari myinshi. Haraho muri kubona bambaye imyambaro itandukanye n'iyacu, ngira ngo rero hari buri wese arahangaha azi impamvu iyo myambaro. Ntabwo bahinduriwe uko Imana yabaremye. Twe ntituri muri bamwe bajya bambara imyambaro itajyanye n'uko Imana yabaremye. Kuba bambaye amakanzu mureba si uko babaye abamama ahubwo ni rya terambere ibyo ritwambika bitandukanye n'uko twari dusanzwe. Aha rero ku nshuti, ku bavandimwe, ku baturanyi, ku batumirwa, duteranyijwe n'umunezero n'ibyishimo kubw'umuryango wa Pastor Jean-Marie NZABIRINDA uyu munsi wifuje kumurika ku mugaragaro, nubwo atari uyu munsi byabaye ejo bundi mu ruhame mu nzego bwite za leta ndetse no ku mashuri bigagaho, ariko uyu munsi yifuza kubigaragaza ku mugaragaro aho yahawe impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza muri bazungu bita lisansi. Ntabwo yifuje kubigira wenyine rero ngo bisangiye n'umuryango we bari kumwe gusa, ahubwo yifuje kubishyira mu ruhame, mu nshuti, mu bavandimwe, mu baturanyi, kugira ngo natwe abamubaye bugufi, abamusengeye, abamufashije, abaturanyi babonaga agenda, turushaho gushima Imana ko yasohoje icyo yavuze kandi yamubashishije gusoza neza. Kuko ntekereza ko benshi uko batangira siko basoza. Teranyije rero aha ngaha bisobanura ngo buri wese wese uri buze kugira umwanya wo kugira icyo yumva n'icyo avuga. Insanganyamatsiko cyangwa intego nyamukuru ni ugushima Imana, tunashimira uyu muryango waduteranyije uyu munsi. Rero uretse ko bitumva n'umuriro nawe uri kugenda uneguha, kandi abantu twese ntabwo ariko tugira bafure zingana mbere y'ibyo twambariyeho, umwanya mwiza wo kwakirana. Nabishuti y'umuryango wa Mushumba Jean-Marie, Yesu abaho umugisha mwinshi. Yesu abaho umugisha mwinshi. Nari maze kubibwira, nitwa Mutunda Theoneste, ndi umubwiriza w'ubutumwa bwiza muri paruwasi ya Gabiro. Nkaba ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana batatu. Nkaba inshuti cyane y'umuryango wa Mushumba Jean-Marie, cyane ko ari n'umuyobozi wanjye. Uyu munsi Uwiteka akaba yashimye ko mboneka imbere yanyu, ari uri kwegeranya ibikorwa biri kubera aha ngaha. Mukanya mwumvishe mbabwira ngo nimuza gufashwa mujye mukoma amashyi, kuko hari naho twayakomeraga batatubwiraga ngo murakoze. Twebwe rero turayatanga kandi tukabwira abantu murakoze.
hari ubuzima bwinshi twagiye tunyuramo ugakora icyiza ugategereza ukubwira ngo urakoze ukagiye no gukora icyiza ukabura ukubwira ngo urakoze. Yesu abaho umugisha mwinshi. Mu mwanya wo kwakirana turi kumwe n'abaririmbyi bamaze kuboneka imbere yacu. Amen. Ubwo kuri paruwasi ya Gabiro ku cyicaro aho bari ngo badusuhuza. Baratuvanze. 1 2 3. Amen. Amen. Yesu abaho umugisha rwose. Urabona ko bafatiye impande zose. Imana y'amahoro ibaho umugisha mwinshi. Uyu munsi kudufasha gutarama no kugubwa neza kandi ngo wishimye naririmbe. Ariko waba afite ishyari we rwose ntare wiyagana. Twe ntabwo dufite. Ashaka yo yigira aho bakora ibyo ngibyo. Imana y'amahoro ibaho umugisha mwinshi. Tudatinze reka turebe abaturanyi inshuti za bugufi b'uyu muryango bari hano babashe kuhagera. Bari hano hafi abaturanyi inshuti abo turi kureba hirya aha ngaha bone mudusuze namwe tubakire. 1 2 3. nuko rwose. Amen. Imana y'amahoro ibaho umugisha mwinshi. Hari ijambo rimwe nasomye muri Bibiliya yambwiye ngo umuyobozi umwe wari uri ahantu ahura uwamurutaga musaba yuko agomba kumuha serivisi. We kuko yarabasha kuba nafungura udushumi tw'inkweto zabo ariko kuko Uwiteka yabimpaye ndetse n'umuryango ukabinyemerera, nimunyemerere nsabe umushumba wacu Jean Marie ajya juru adusuhuze tumwakire n'amashyi menshi bantu b'Imana. Namara kudusuhuza turamusaba kwakire n'abandi bayobozi bose bari hano. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Niba nta shari amashyi. Yesu abaho umugisha. Murakoze kuduha ikaze ariko kandi natwe tubaha ikaze. Aha ni mu rugo, nubwo mubona hateye hatya ariko ni mu rugo. Tunejejwe n'abantu bangana gutya baje batugana, baje kudusura, baje kwifatanya natwe muri ibi byishimo. Mwishimwe ribyibushye dufite, nukuri turabashimiye. Imana ibaho umugisha. Mwese uko nagiye mbitegereza, abanyamuryango bakure n'aba hafi, inshuti n'abavandimwe, abakristo twakoranye umurimo w'Imana batandukanye, nukuri ndabashimiye. Imana ibaho umugisha. Uyu mwanya baduhaye n'umwanya wo gutanga ikaze. Ijambo ry'insanganyamatsiko nk'uko mwaryumvise ni ugushima Imana. Ni ugushima Imana. Imana ituzamuye agasozi gakomeye kandi nubwo yenda kataraminuka nta ujya kaminura, kwiga birakomeza, ariko dufite ishimwe ribyibushye cyane ushingiye aho Imana ituvanye naho itugejeje. Keretse uwabyumva mu magambo magufi akabyumvira hafi, ariko wabiha agaciro dufite ishimwe ribyibushye. Haleluya. Dufite ishimwe ribyibushye. Yenda ndaza kubona akanya gahagije rekane kubicamo kabiri. Banze mikaze inshuti n'abavandimwe. Ariko nakomeje kumva ikintu ntagomba kwiyumanganya. Uyu munsi warasengewe. Kandi kuba hari abantu bangana gutya Imana yarabivuze. Nimureke twongera tuyikurire ubwatsi kuko yabigenje neza. Ubu nishimye kandi iyo nishimye ndarira. Iyo nishimye ndarira, ahubwo urebe iyo mbabaye sindira. Amarira njya nyashaka nkayabura, yari umubabaro wanteye.
ariko iyo ibintu byanejeje muri amahoro. Haleluya. Ndagira ngo twakirane rero, mu kwakirana ndagira ngo nakire madamu. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo sinzi ariko numvise Imana yaramukoze mu kanwa ivatiri vanamo ashoboye kuvuga. Haleluya. Agihagaze aha rero, uyu ni madamu wanjye bamwita Mukanyirigira Domina. Reka nihute ne kumuha umwanya ngo arambure, ntacyo bitwaye, araza kuwubona uhagije. Ariko kandi dufite n'abana, namwe nimuhagurukiye, abana twabyaye nimuhagurukiye uyu munsi n'uwa. Mani bahumugisha. Uyu niwo muryango dufite mu rugo, kandi turishimye. Haleluya. Turishimye kubwo abantu bangana batya baje batugana, baje. Ariko waba ufite amafaranga cyangwa utayafite, uzashake CD ubinshyirireho nzaze mbirebe. Ubu rero nagikemuye, ubigenze neza. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo munyakirire uyu muryango rero, munyakirire uyu muryango turambuye ibiganza tubereke ikaze. Turabakiriye. Aha ngaha turakirana nubwo abari iwacu, ariko niyo mwaje namwe bari bahumugisha. Hanyuma kandi ni byiza ko uyu ni umuryango nakwita muto, ariko hakabaho n'umuryango mugari. Umuryango mugari nishimye kuba mwaje, kandi mbikuye ku mutima, nishimye rwose, nishimye birenze uko mubitekereza, nishimye. Ndagira ngo mpere ku muryango wanjye nyirizina. Nagize umugisha ukomeye wo kubabona kugira ngo mberekane. Ngende mbahagurutse. Ndagira ngo nsabe bakuru banjye baba bari hano bahaguruke. Ntashara amashi. Niba ntashara amashi. Abandi ntabwo bari hafi, ntekereza ko bamwe n'abakozi ba leta, ubu ntabwo byabakundiye cyane ko ari n'abarimu, kandi muri iyi minsi murabizi n'ama examen ntabwo babashije kuboneka. Bari inyuma y'igihugu, bari hanze, nabo ntabwo babashije kuboneka. Ariko mwene data Pastor ndagushimiye, Imana igumugisha. Witanze, namenye ko ari Kampara, waje utanaciye no mu rugo, ariko kuba waje Imana igumugisha. Ndagira ngo nakire bashiki banjye, namwe muhaguruke. Imana ibahumugisha. Ariya ni bashiki banjye, kandi rwose kuba namwe mwitanze ndabashimiye. Imana yo mu ijuru nibahumugisha. Muri uyu mwanya nakire abana muri rusange. Nubwo nakiriye abanjye nyirizina n'umudamu, ariko nakira abana bacu ndetse n'abuzukuru. Bahaguruke. N'abagore babo. Nabonyemo n'abakwe bacu, tubita benda hamwe abakwe bacu namwe nimuhaguruke. Uyu ni umwanya wanjye. Imana ibahumugisha. Uyu ni pasiteri kandi n'umunyacyubahiro, ndagushimiye. Imana ibahumugisha cyane. We na madamu we, akaba ari umwana wa mushiki wanjye. Ubu rero nawe agomba guhaguruka mubishywa n'abuzukuru n'abana bacu, sibyo se? Kandi ntabwo mwubahutse rwose. Imana ibahumugisha. Nimundaniye mu izina rya Yesu Kristo, Imana ibahumugisha. Hanyuma ariko ibyo rero byose, aho waba uri hose wiyumvemo ko uhawe ikaze. Ikindi kandi abaramu banjye
nawe nari nabahagurukije ariko bana yagira obeho ariko rero namwe murabyumva nagombaga kubikuza ariko Imana ibavugisha turamuha ibiganza twongere tubereke ikaze rwose turabakiriye mu izina rya Yesu Imana ibahumugisha cyane nk'uko nababwiye ko ari umuryango mugari mfite umugisha none uyu munsi kandi wanteye no kunezerwa bihagije ndagira ngo nsabe umusaza wicaye hano imbere ahaguruke uyu musaza mureba na se natambuka ngo yigire hino gato nguyu niwe data bukwe twasigaye niba nta shyari amashyi gusa kandi nkimuhagaritse ahangaha nagira ngo nsabe na mabukwe twasigaranye nawe ufite imwe na mabukwe nawe natambuka yigire hino namubonye yaje sindamuramutsa ariko bamaze kumbwira ko yahageze ngwino yicaye ku zuba mana yanjye ntabwo nari nabonye ahantu yicaye ariko muze kubitekereza neza tambuka nta mategeko abihana iwacu turaramukanya Imana ibahe umugisha turishimye rwose Imana ibahe umugisha cyane hanyuma uko mubareba bahagaze gutya uyu agwa mu ntege data bukwe yagiye mu ijuru hanyuma uyu nawe akagwa mu ntege mabukwe nawe yagiye mu ijuru murumva se atari bo babyeyi bacu ndagira ngo turambure ibiganza nabo tubereke ikaze turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo Imana ibahe umugisha muze kundebera agatebe keza kabonetse uwo mukecuru abona aho yicaye ndagira ngo kandi nakire baramubanye babaje abandi bari kure bari kure muzajya mubona ari byiza rwose nta shyari mujye mukomera ariko abandi bari kure dati uraho Yesu ashimwe dansira ari hehe dansi uraho dansi gafotozi rwose aya mafoto abuzemo wazajya gushaka ubundi bukwe ndagira ngo nsabe abantu baturutse ku gaseke murenzi ari hehe na madamu tambuka tambo mubareba aha ni umuryango nashatsemo kandi aba bantu n'imfura ni ukuri nimubanshimirire amashyi rwose amashyi ndaza kubivugaho mu gihe kiri imbere gatoya impamvu ariko ndabashimiye kuba mwitanze mukaza mukabana natwe muri ibi byishimo byacu muri ibi birori ni ukuri bivuze mbikuye ku mutima Imana ibahe umugisha Yesu abahe umugisha barasubira mu byicaro bari bagiye bicayemo cyangwa atari afite icyicaro yahita areba uwo mujyi hanyuma ndagira ngo nkomeze niyegereza abandi bantu mwabonye hano abo mwabonye batahagurutse uriya mugabo w'inyuma yahagurutse mu buzukuru mwabonye n'abana bacu haguruka ongera uhaguruke uyu ni umuhungu wacu Imana iguhe umugisha kuba witanze kandi Imana iguhe umugisha rwose shema rukemura Imana iguhe umugisha Angeli waje wino nawe gusuhuza uraho cyane Yesu ashimwe uyu ni umukobwa wa bose Imana iguhe umugisha nawe kuba waje ngwino madamu buriya ndavuga rukundo n'iryo nzi cyane Yusufu ni iry'idini ariko ni rukundo uraho merci muraho neza Yesu ashimwe aho cyane ahise ambwira ngo Imana ishimwe tambuka ujye kwicarira kandi Imana ibahe umugisha kuba mwitanze mukabana natwe Imana ibahe umugisha
ngira ngo noneho aba bantu murimo kureba hano imbere ngira icyo bavugaho gitoya. Uyu musore haguruka. Ntangira mu mwaka wa 4 segonderi, nazamutse ndabyibuka byari mu gitondo, napfuye gusohoka mu nzu abantu bose bari bafite imirimo barahagarara. Batungurwa no kubona nambaye ishati y'igitare n'ipantaro y'umukara. Kuvayo ngera mu kigo cy'ishuri. Nayobewe abayobozi b'ikigo impamvu ntababonye hano, ariko bari babizi ko bagomba kuba bara. Abantu barahagaze barandeba gusa bayoberwa ibyo ari byo. Ariko ndashimira Imana ibyo nari natekereje ko byasohoye. Haleluya. Amashyi yacu rwose, amashyi. Hanyuma rero uyu mugabo, uyu musore mureba, numwe mu bana twahuriye ku ntebe y'ishuri. Nkotanyi ari Nkota. Uriya n'umwarimu wa segonderi twariganye, twicaranye ku ntebe y'ishuri imyaka 3. N'uyu mugabo rero twariganye Apolinari ari henda ruhutse baba data we gitifu. Uriya akaba ari gitifu w'akagari, twicaranye ku ntebe y'ishuri. Kandi niba hari amateka mashya twahinduye muri iki kigo cya Nyakayaga, amateka arazwi no mu bantu batahigaga barabizi ko twahinduye amateka hano hepfo. Ndabashimiye kuba mwitanze mukaba mwaje muri uyu munsi mukuru wanjye. Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero bafatanije n'uyu nganye imyaka 3 twicarana ku ntebe y'ishuri, ariko igihe kigeze umwaka wa 6 ibizamini biradutandukanya. Ubu bose bararangije za kaminuza, uyu we turangirije rimwe kuko bo twize hari amashuri yihuta, hakabona amashuri agenda gake gake, cyane cyane aya ya leta, ayo bita ya leta agenda buhoro buhoro. Ni nayo mpamvu twe dusa n'abatinze, ariko bariya bakaba baramaze no kubona imirimo. Uriya rero ni gitifu, uriya ni umwigisha muri segonderi. Uyu rero turangirije rimwe, ejo bundi kuwa 5 twarambaranye. Ariko we yigaga i Butare, njye nkiga muri SFP. Hanyuma ndagira ngo nongere mbereke uyu musore. Uyu musore murabona yanyambariye. Ni best man. Hanyuma kandi uyu dufitanye amabanga yihariye. Dufitanye amabanga yihariye, ni inshuti yanjye cyane. Turaririmbana muri korali. Hari korali ya kaminuza yitwa Horebu. Abantu biga biro barayize cyane. Yaradusuye muri paruwasi ya Gabiro, ni korali nziza inejeje. Uyu wayo nk'umuntu rero naririmbye muri korali yavuze ati ngomba kujya gushyigikira umuhungu wanjye. Amashyi rwose, Muri famiye akaba ari muzehe, uyu nguyu rwose aramuriye cyane. Imana igumugisha. Hanyuma rero yagombaga kumbera kuza kunyicara hafi. Rwose Imana igumugisha cyane. Kamuhanda twariganye azi history cyane. Twariganye rwose ndakuzi. Napoleon Bonaparte 1. Uramuzi bihagije. Hanyuma ndagira ngo tugere muri aka kanya ko kwiyegereza uyu mubyeyi mwabonye isubizo. Ni umuyobozi wa kaminuza muri departement nigagamo. Akaba ari n'umwarimu wanyigishije amasomo akomeye. Ariko kandi ndayatsinda, urabizi ko ndayatsinze rwose. Iyo utayatsinze mugahaguruka mu kazi kenshi mufite mukaba mwaje muri uyu munsi mukuru wacu. Hagaraduwetinze abana benshi, ntekereza ko barenze 1000 bingahe muri kaminuza yacu. Ariko kuba yahisemo kuza kumbera muri graduation, ndumva mushimiye. Kandi namwe mumfashe tumushimire rwose. Ubu bwo mumureba aha ntabwo afite office yinjirwamo n'abantu bakeya. Ariko Imana ibahe umugisha ko mwitanze. Murakoze cyane. Hanyuma ndagira ngo nkomeze niyegereza abakozi b'Imana
gishaho kuba turi kumwe n'abashumba n'abakuru b'itorero, turi kumwe n'ababwiriza butumwa, ariko ndagira ngo muri makeya, kubera ko nzi neza ko amaparuwasi agiye yegeranye, hari abantu benshi bagiye baturuka hirya no hino, ndagira ngo nakire ababwiriza butumwa baturutse mu maparuwase yose muzi akorera hano mu itorero rya ADEPR. Muhaguruke nibaho umugisha, mwiyumvemo ikaze bakozi b'Imana rwose, tubahaye ikaze, mwiyumvemo ikaze. Turabakiriye mu izina rya nde rya Yesu Kristo. Baturutse muri paruwasi ya Rwimbogo, cyane cyane umudugudu wa Kinyana, nukuri ndabashimiye, Imana ibaho umugisha. Aho muri mwiyumvemo ikaze, muramuye ibiganza mudusuhuze rwose, Imana ibaho umugisha cyane rwose, mwitanze mwaturutse hano kuri, Imana ibaho umugisha. Nabonye rero abakuru b'itorero mwaturutse mu duce dutandukanye, mu maparuwasi atandukanye, ntabasha kurondora, ariko mukaba muri kumwe natwe muri iki giterane. Abakuru b'itorero nimuhaguruke. Amashyi rwose, amashyi. Imana ibaho umugisha. Bana abakuru b'itorero dukorana umurimo w'Imana, kuko mwitanze, abaturutse Igabiro, abaturutse Mugera, abaturutse Muhura, abaturutse Rwimbogo, mwese Imana ibaho umugisha, mwiyumvemo ikaze. Imana ibaho umugisha. Turabakiriye mu izina rya nde rya Yesu Kristo, amen. Imana ibaho umugisha. Hanyuma uyu mwanya tugezemo, ndagira ngo nakira abakozi b'Imana, nsabe nyakubahwa umushumba wa paruwasi ya Gorora ageje uradusuhuza. Amashyi niba ntashyari rwose. Imana ibaho umugisha nyakubahwa. Nsabe nyakubahwa umushumba wa paruwasi ya Mugera, namwe mugeje umudusuhuza. Imana ibaho umugisha cyane. Nsabe pasiteri umufashije mu nkambi hariya ya Nyabiheke, namwe mugeje umudusuhuza. Imana ibaho umugisha cyane. Kubahwa umushumba wa paruwasi ya Kabarore, musabe rwose ageje urasuhuza iteraniro. Nsabe nyakubahwa umushumba uhagarariye paruwasi ya Murambi, musabe rwose ageje asuhuza iteraniro. Imana ibaho umugisha cyane. Nsabe nyakubahwa umushumba wa paruwasi ya Gasange, mugeje musuhuza iteraniro. Nsabe nyakubahwa umushumba wa paruwasi ya Rwimbogo, nawe ageje asuhuza iteraniro. Aba bashumba bose bamaze kugera hano ndabakiriye, kandi mfatanije n'umuryango turabakiriye mu izina rya nde rya Yesu Kristo, amen. Mwiyumvemo ikaze rwose. Ntarakira umushumba wacu w'itorero ry'akarere, mbonye n'izindi nshuti z'umuryango, mumbabarire ndagenda nsubira inyuma. Uriya ni afande ukomeye mu karere ka Gatsibo, reka tubasabe mugejuru. Ni umukristo mu itorero rya ADEPR, akaba ari n'inshuti yacu by'umwihariko, mu gihe ari mu kazi akaba asengera muri paruwasi ya Kabarore. Imana nyakubahwa bene data, waturutse Bushara, yewe data we, no kuri bose kubera impamvu ya kariya kaboko, abantu benshi bamuhebye izina ryitwa Kaboko, niko bamuhamagara. Umusaza nabonye, kandi n'abandi bose duturanye hano ku musozi, yewe data we, nabonye abantu benshi. Nabonye umugabo Muzehe Butera, ni mugejuru. Turabakiriye, Imana ibaho umugisha. Uretse no kuba turi n'abaturanyi, ariko Butera ni umubyeyi wanjye by'umwihariko, ni umujyanama wanjye hafi, tuganira kenshi, ni inshuti yanjye. Nuko nyine ntamwita ko ari inshuti yanjye, ahubwo niwe wakabaye abinyita kuko ariwe mukuru, ariko kandi rwose muri makeya ndabizi ko nawubaha, no kuba namwe mwatwubahishije, Imana ibaho umugisha. Ari kumwe na mukecuru we, yewe data we, Imana ibaho umugisha rwose.
bari bahumugisha cyane. Turabashimiye n'ikaze. Nabonye munyebuhoro munyebuhaguruka rwose muri iki gitarane, ndagushimiye cyane kuba waje. Munyebuhoro buriya ni inshuti yacu, nawe tumufiteho amateka kandi ndagushimira. Uri umugabo w'intwari, kujya mbivugaho kenshi ariko nimbona akanya ndakuvugaho. Munyebuhoro, Imana iguhe umugisha kuba waje, tugufiteho amateka. Hanyuma kandi madamu Karoli, namwe mujyejuru hirya no hino, abaturanyi banjye ba hafi, nimuhaguruke. Ntagiye mvuga ku rutonde rwa buri muntu, nimuhaguruke n'ubundi, muhaguruke mwese rwose. Amashyi tubakire rwose, amashyi tubakire. Muhaguruke rwose. Ndabakiriye kandi mfatanije n'uyu muryango, tubahaye ikaze. Imana ibahe umugisha. Haleluya. Paruwase yandi cyangwa se mu matorero yandi atari itorero rya ADEPR, abadivaniste 17e jour, abo muri Anglikani, aba IEBR, ndagira ngo mbasabe aho bari namwe muhaguruke. Ndabona bata ariko ndabashimiye. Imana ibahe umugisha. Regional w'itorero rya IEBR mu ntara y'Iburasirazuba, nibyo? Imana ibahe umugisha cyane. Karibu rwose. Hirya no hino ko mwagiye muza, tubahaye ikaze. Imana ibahe umugisha. Ngira ngo mwisoza duhe ikaze umubyeyi wacu, umushumba w'itorero ry'akarere rya Gatsibo ADEPR, musabe noneho by'umwihariko ajyejuru asuhuza iri teraniro. Ndabashimiye umubyeyi wacu, Imana ibahe umugisha, mwitanze. Uyu ni umwanya ukomeye kuba mwemeye kuduha igihe kingana gutya kugira ngo tubane. Imana ibahe umugisha. Ndabashimiye cyane. Abandi bose nagiye ndebesha amaso nkabona nababonye, mwumve ko nabashyize ku mutima, kandi Imana ibahe umugisha kuba mwabanye natwe muri iki giterane. Ndagira ngo rero twese duhagurutse nk'uko tujya tubigenza, umuntu ahobere mugenzi we. Tuhagurutse. Umuntu ahobere mugenzi we. Muratanze neza bene data. Imana ibahe umugisha hamwe natwe. Turabishimiye kandi turabakunda cyane rwose. Abone muhoberane. muhobere uko ukumbuye. Muhobere twakira korali